Hosanna Baba. Na ubarikiwe. Ndangije ngata hari cyo size. Oye. Kugira ngo muze gukorera abana neza. Ni mungize iminota 10. Murayinemere. Ndamukiriza umuntu. Umubwire ngo vuduka mu kuvuga neza. Ni wowe uzamuvuga ni. Kamera jambo ry'Imana amashimeshe cyane. Naona pendo kubono natoka kwa kozi wangu nitele kama maji mengi yatembea bari. Yani tolea tumai na kwamba nita tiwa nguvu na niwe muhodari tena katika pendo la Mwokozi. Haleluya, nipendo kuu linalotoka moyo wangu Mungu Mungu wangu, na kuomba nijaze pendo lako. Abasi kwa Imana yabageje jano wayikomera amashyi kuko irabikwiriye. Tunaleta shukrani kwa mchungaji na mkewe na wanawe pamoja na baraza lote la kanisa. Mungu ambaye amekubali mpate kutupa kibali cha kusimama kwenye madhabahu haya pamoja na kanisa la Kalvari cha mbingu ziwachekesha kwa kutupa karibu kusimama. Sa, usicheze na kitu kinaitwa madhabahu. Kacheze na kitu kingine ariki kindu chitwa agatuti. Ni muzamu liga. Mana siri mwe kandi sikabiri na bonye neza. Mana siri mwe kandi sikabiri bonye neza. Mana siri mwe kandi sikabiri nabonye neza yawe. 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 Ara ahara ahari marira wahindu yumunese amashi ara marira ahara ai wahindu yumunese ara marira ahara marira wahai du yumunese samuri bikasa shau samba haleluya haleluya wote ambao wamealikwa kutoka makanisa mengine pamoja na Wakristo. Mwagizeneza kugira ngo duhurire hano tube nk'abaramukanye. Abarundi baravuga ngo ni kugumbirana.
murabantu beza shimire mukozi w'Imana umaze kutubwira ijambo ry'Imana byiza biriya bintu birindwi wari kubirangiza kubera kuko abantu bashaka ngo runaka avuge naho Imana yakiye kwanaka hari ibintu bitatu bigize isi icya mbere ni ukumenya uwakurushije amahirwe kumwegera kugira ngo akugabanyirize twese turabanye amahirwe kwa Kristo ariko siko twese tugereraho icyarimwe twikwa turabacuruzi ariko siko twese duhita tuzamukira rimwe abagutaza kororinka niho bazakubwira uko bukama nuko baje bamwe amata iyo uvuze ngo abantu boroye nawe ugaza n'umutwe ngo ugiye korora babaze inka bazorora bate baziragira bate bazikama bate ulisa bwana cyakabiri kwese n'ukumenya umuntu wakubanjije kwinjira mu gikorwa cyitwa Elim is niman imana nisi yuba abanyabwenge utere attention cyane gusuzugura umunyabwenge musuzugura musumuzisanga ari premier minister igihugu runaka cya gatatu tugasuzugura umuhinzi mlimaji isi yose ukwingana umuhinzi ni bosi nimuvuge ngo ni bosi ubu twese ari uwacuruje inyanya n'uwayihinze bariya bakire baririya za kiriri baracahandu bakate babaze ngo inyanya itomate nangahe cyaza na mtu mlimaji bwana unaweza kucyaza na mambo mengine lakini usicyaza na mlimaji mwakoze cyane ndabona basaza hano ndabona babyeyi hano ndabona basore besa ndabona abantu bafite imbaraga ndabona ba ministre ndabona abanyabwenge ndabona ba docteurs ndabona ba l'étranger nabandi sa muri kiganza cawe muri abanyamugisha rero munemerera mu minota kamirongo biri n'itanu mbaheze ubutunzi hanyuma mundekure nje kuruhuka ejo nzaba ndi ku gatuti four square kuwa gatanu nzaba ndi ku kandi gatuti mu Bugande kiriya kindi cumweru nzaba ndi Nairobi urumva ngomba kugira umwanya wo kuruhuka uri umugabo tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa Pange sawa sawa Macho Mbele atuwa kumi Tunga mbele Simama kiume Jipange sawa sawa Macho yako Macho yako mbele Atuwa kumi Songa mbele Simama kiume Jipange sawa sawa Tuganire dusome igitabo kizakozwe n'intumwa ahantu habiri Ariko tuganire ku ijambo rivuga ngo Uwe mujasiri Kwanto nitsi karirimbo rangije kuririmba yuriye mugabo wayishuriwe umuhungu wabasama Imana izamuheza umugore mwiza utazarwanya umuhamagara atarashaka se mwavumva nimba hari ikintu kigoye kwisi umuntu uvuka mu banaka na uvuka mu banaka ngo mugiye kubana mubuze uzasengera icuzoza ugisengera kandi cyane ibyakozwe n'intumwa turasoma ahantu habiri mu byakozwe n'intumwa gusa ariko ndaganira kuri topic ivuga ngo ube umushizi bwama uwe mujasiri ugire ubushizi bwama ibice bine icumi na gatatu matendo ya mitume ninde wabonye vuba kugira ngo iyi minota mbasingiriza imwe kubasigira ibintu bintu biki soma data akuna microphone wakupe bwana nibaguhaze microphone soma turongera dusoma ibyakozwe n'intumwa ibice cumi na bibiri
no kuri gatandatu no kuri karindwi uri busome asinde 12 13 arekere ijuru n'amataye byakozwe n'intumwa kane 13 ni data babonye ubushize bw'amanga bwa Petero na Yohana soma neza iwitonde ube pose some buke babonye ubushize bw'amanga bwa Petero na Yohana twumva ko wagoroye rero babonye ubushize bw'amanga ubwa Petero na Yohana sukuma kandi bamenye ko arabaswa lakini wakajua jamani wapumba batigishijwe baratangara na hawakuingia somo lakini wakastajabu maze bibuka ko babanaga na Yesu ya banakengera ku yutipe yabo batipe bakagendana no mugingo umuguzi wa Yesu nuko bari bafite ubushizi bwama ariko babamenye muri nitsinda ryose ngo baza kumenya baza kuvumbura ndamukiriza umuntu umubwire ngo hari byo bazi ariko hari byo bagiye kuvumbura Cumi na kane Matendo ya mitume cumi na kabiri no kuri gatandatu karindwi usimi cumi na kabiri no cumi na gatatu gira mpeza abantu ibintu nimara ntahije kuryama ejo ufite akazi kenshi kigali cumi na kabiri gatandatu pima kadusome cumi na kabiri gatandatu izakozwe n'intumwa Herode araye ari umusohore Herode alipotoka kumwondosha sasa iryo joro Petero yarasinziriye hagati iyo joro Petero ngo arihuniri hikatikati kabasoda y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri ariko wanafungwa na minyururu miwili abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe hari abarinzi aho bataza binjira hari aho baza bahagara nuko marayika w'umwami imana ahagarara aho marayika wa bwana kasimama hapo hapo umucyo waka mu nzu nuru ikangwasa nyumba marayika akoma Petero mu mbavu marayika akampika Petero bavu aramukangura ati anamuvyura byuka n'ingoga byuka murindi iminyururu imuva ku maboko iragwa igiritesha iminyururu imuva ku maboko iragwa 12 13 13 Petero akomanga ku rugi rw'irembo anapiga kahadi Kahadi Yo Anapiga kahadi nimugera muti vuga ngo ibshawe kubera gusenga bigiye gukomanga Porkiman girutya vuga ngo bigiye gukomanga Hari umuntu utangiye ngo kumva za muri kiganza kiwe Sema haleluya Umuja witwaga Rode aja kubyumva. Witwa nde? Rode. Somanes. Rode. Rode ntabwo ari Rode. Roda. Ni Rode ni kwande. Aho ico cara cagiye hirya. Komeza data witwaga Roda. Shemasa alikuwa naitwa Roda dada Roda. Aja kubyumva. Naja. Amenya ijwi rya Petero anamenya sauti ijwi ryaje ibineza neza bimuza bimubuza gukingura icara umuriro kera watse rekeraho ndamukiriza abantu babiri kuko sinkugora ubanda mukiriza ubabwire ngo sengana ubushizi bw'amanga ezuri amusore microphone umuweze microphone numvise amaze gukamirika icara aho ngaho icara
hano harashushe nimuntege amatwi mbaho ubutunzi bw'ijuru ibintu bine bya Petero byandike icambere nuko yagize imbaraga zo gukurikira ufite imbaraga mu bantu bose bakomeye ku isi baba bagufi baba barebare nubona bakomeye umenye ko bakurikiye bakomeye nta muntu n'umwe ku isi uzabona ukomeye udafite umukomeza abanyamurenge bavuze neza ngo ndawugira hagera adafite umugezayo ngo ndawukomera adafite umukomeza ntangaje uyu mugoroba nimba wagendana n'umuntu udafite imbaraga udakomeye nushake umubwire ngo bana bye umuntu akomera mu nzira zitatu nimusamure ndiyo ngo haleluya haleluya icambere kugira icyakurusha udafite ugomba kugera gusenga umugabo witwa marehemu kamburisha ngo yarapfukamye abyukirije inka arapfukama mu rukerera ngo apfukame burira burongera buraca ngo yibuka kuko yarafite amafaranga yo guheza umugore ngo aje guhaha mu isoko ni ukuvuga wize metode ya marehemu kamburisha iyo si yawe ariko umwegereye yo gufata mu rwego rwo gupfukama uwo ni umugabo hari undi mugabo wa nyabyinshi w'abanani w'abasizana witwa muzehe Reverend Muharirwa azagira amaboko gutya yasenganye na kabiye kabiye arahunga kandi ari murumuna wiwe azarambura amaboko gutya akavuga gukomera kw'Imana agahera mu ijoro bugaca mu gitondo atararo uwo nguwo umwegereye ukabyihanganira uwo bishobora muri icyo gikorwa ndakuwezi ikintu gikomeye cyane abantu bose bamaze kumenya gucuruza nuko begereye abacuruzi bakomeye ushobora kugira amafaranga ariko ntumenye tekinike y'ukuntu amafaranga se ariko niwegera umucuruzi ufite kapasite yo hejuru uzinjiza isente ipesa zitenge hari umuntu numvise nimuzamu kara kubara ubupfu profesara w'icyongereza yarazaga yagara mu ishuri kubara kutagira abantu badukundisha icyiza twese tugahunga mu bahunze icyongereza matayo mwene rawe matenga nahunze ishuri ndasohoka kuri epe rutabura ndasohoka ariko ubunye mu bantu bakeneye icyongereza bafite n'icyongereza ni matayo parce que yoje kubimenya kare icyongereza ubu mba mfite bleeding y'ibisubizo n'inshuti nyinshi ariko kubera ubuswa ndagihunga mumumenyeye mumwiyeke uyu satani kahagara data munaeva nabuna fitula besha no kuteranya mutayemele mutakorwe akabateranya nimusamuri bikasa sama haleluya sama mumbarize ngo se uhunga icyongereza cyangwa ntuzi ugihunga ubimenya niko buzima fitama hora dashirira katanga haleluya mugusa haleluya umunyabwenge uri hano umukongomani uri ahanga uzoza wicara wiga ikirundi ehe nani ndagize yamba nisaba none niwiga ikirundi umunsi umwe uzisanga ahantu wese ariko nutakiga do yawe izatuma utagera ku bisubizo ubu ngejeje mu baganda sebo uriotya kama tata wetuli naye nyagalo kukola business ejangu kurage ndi umugande kaba ndi umukongomani ndi umwongereza kandi ndi umukongomani paske shaka kugera ngo nzakore ibikomeye iga icutazi nujana n'abakomeye uzabukomeye
nujana ni kifu uzabe kifu nujana no mushuru uzabe mushuru nujana ni ndaye uzabe ndaye nujana no murusi uzabe murusi nimusamuri bikaza musifuni musifuni ni mungu wetu tutende ya mema tutamusifu tu aliyotoka juu shangilie ni mwokozi wetu chakabiri cha Petero ngo yarazi kumva ijambo mu buryo bwitonze nidutunga abakristo bumva ijambo batujije bazakora bikomeye bamva bona twese ariko twagera mu ijambo ngo yatinze no mu mutima akamayisakuriza wenyine muti abantu bose bumvise ijambo bitonze bibira mu ngo kwizera kuzana no kugera gute no kumva sasa mutu kamasikiye ntabwo atujije ntari pose ntazabona ibyiza by'ijambo ariko abatujije bose barumva umva ya magambo anyaga yakomeza azabari nk'umunyabwenge ubatsinzuye ku rutare uriragwa imivira temba umuyaga urarwa byose bikubira kuri yazungiyagwa uko yari ubatse ku rutare ariko mwebwe ariko mwebwe uja mukora iryo jambo atarugufa kuryumva gusa kumva ijambo gusa ntakora ibyaryo azaba nkwirebeye mundoregwamo amaze kwireba uwo mwanya akibagigwa uko yasa za muri kigaza cyawe za haleluya dufite abakristo bakijijwe ariko kumva ijambo kusikia neno kusikia neno byarananira asome sikala dore ngabo basore bose dore watani vicana wa misomo ariko nta muntu ya magambo yose wabwirishe ntawe yanditse yanditse gusa basaza kandi nimwe barevera benshi ubwo aya magambo abwirishe ejo bundi woje muri Australia baguheza gatutu agatuma guheza inzu ariko kubera kutamenya kumva no kumenya gaciro ko kwandika ijambo n'ubu gusa turi mu munyenga ijambo rya gatatu rya Petero yari azi kuvuka bibiri yavuga ngo kuvuga neza biruta ubutunzi umuntu ukivuga nabi mu bantu bagomba gutangarirwa uri uwa mbere ni nk'umuntu wikoreye igisasu igisasu gutyo ukamukikorera ukagishyira hano ku kanwa nimba uri no mu bantu baba bavuga nabi genda icyo gisasu ugikura uragifite kuragiturisa cyamaze abantu kimwe guhagarara hano imbe mbarebe mwese sikaso de pasi kuvuga neza n'ubutunzi buruta amabuye y'agaciro ndabiba dore ngiriya bibiri ikintu kitanditswe na mwene rawe matenga cyangwa sogokuru bigera cyangwa ngo bahiga bose bacandike dore ngiriya bibiri kuvuga neza gutyo umuntu wese uvuga neza ntazagira abanza nimba ushaka kurama uzige kuvuga neza ndamukiriza uwo mwicara umubwire ngo uri mu kuvuga neza cyangwa turi mu kuvuga neza nimetosheka na Yesu wangu asifiwe milele daima asifiwe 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 milele daima asifiwe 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 milele daima Yesu ngwara manuka Kapernaum akaingia jiji la Kapernaum na umu arababaza ngo si hano abantu bazabavuga
anaongea vipi. Sikiliza vitu hapa. Tuuza mbui vitu. Bamwe nguriere. Abandi Yoha. Abandi Eli. Sasa mwehe. Mwehe. Ikibazo kibanzirishe hirya no mu muca no mwira sasa mwe muba muri ministere numuse gute iyo uvuse mbere ugatanga ijambo ry'ubwenge ubona igisubizo ngaya makuru Petero kubera kumenya kuvuga aravuga ngo Kristo umwana w'Imana ihora tabindiga Yesu yashaka iyo professeur yamaze kukwigisha azashaka kureba dimension ugezemo adahari ko sobanurira abandi kuru ya science cyangwa se philosophy akavuga ngo uyu petit uyu anelewa matière iyo maze kubisobanura nabandi banyeshuri bose bazabanguye we ibiga bikome mureke tuje kwa mucuranyana uya muhungu kuriya itete ryiwe rimeze neza ese abandi bonde bafite amatete abandi bonde bafite kuvuga abandi bonde bafite gutekereza Petero umva ibintu bitatu yahawe kumenya kuvuga icyambere baramubwira ngo kuri wowe zahuba kiki umbeye umuntu ari kuroba injanga abonye feva yo gusangira ibintu byijanye n'itorero kandi iryo zina mwiri torero ni Yesu Kristo aramubwiye ngo sha nubwo ngiye ariko ngusigiye akazi k'itorero ico ni cyambere number 2 nguhaye kado yifunguzo z'ubwami we localité groupement collectivité province résidence haja abanyamurenge tugira ubwami bwo kwande bwa karojo bwande ndubwa muze karojo ni ti yahabwa ubwami bwo kuri rejo ndi yahabwa ubwiremera buriya bafurera bari kuvuga ngo ngubwami bwananibwa ndi bwanda ifunguzo z'ubwa bw'Imana umvise gatatu ibyo uzadufunga kuya n'ijuru natwe turafunze nufungura akirugami bwisho reka dushire ikindi fata ifunguzo z'ubwami
Amina, Amina, oh Amina, usifiwe Jehova. Uyu mwishiko wanje na warazana ibindi. Ni musamura! Da! Yehova Yohana baraho ngaho kubera kurangara kutamenya kuvuga. Ubundi umuntu wese uvuga neza arangwa nishurirwa. Nishurirwa. Ni watu wa maono. Niwe uzamenya kuvuga neza. Na ibihohote. Zahoho. Abavukiye n'undi bomenya yo materime. Ayi data we ndamukirizo w'umwicara mubwire ngo Imana iguheze ifunguzo z'ubwami bw'ijo. Uzumenya kuvuga neza. Uzumenya gutekereza neza. Shiramo agasirimba sha. Agasirimba. Ndama nicara hano imbe komeze tekereze neza. Imigambi mutekereze neza. Nilikuwa kijana nami sasa mzee lakini sijaona mwenye haki ameachwa wala uzao wake ukiomba chakula mchana ufadhili na ubarikiwe nilikuwa kijana nami sasa lakini sijaona mwenye haki ameachwa wala uzao wake ukiomba chakula mchana ufadhili na ubarikiwe ah mchana baba na ubarikiwe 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 mchana baba Nobody, Chana Baba, we Chana Baba. Nobody, Kiwe. Abantu bari mu kuvuga nabi. Nimuvuga nasa. Abantu bari mu kuvuga nabi ku bakobwa babandi. Nimuvuga nesa. Nimuvuga nesa. Ngukuraje gushaka kuri amukobwa abanunaka ngo ni kabutinde Nimuhindura ipfuko Abashinwa iyo umuntu abanye kiraka hano muri Kongo azamagara bene wawo abashinwa bose akamubwira ngo nimepata kazi twarangiza abakongo mane tukama tubabahete ariko abashinwa bazi kuvuga neza no kwegerana yeme ngiye gutanga haleluya sitatu zikugarure mu itsinda ryo kuvuga neza nimusambaye ikasi haleluya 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 ngo amenye gukorera mu gihe cye Yohana yarashinzwe iby'ubwami bw'Imana no gutanga igaburo ryera Yohana yitwaga kuko ari umuhanuzi w'urukundo Yakobo akitwa kuko ari umuhanuzi w'ibyiringiro Petero akitwa kuko ari umuhanuzi w'ibyo kwizera Petero yamenyaga gukora mu gihe abantu bose baje mu kanisa nabaje gutanga icacumi bari manganisha yagazamo basomera nta bintu byo kuvuga ngo uyuga ni mushenge ndaburika yasome yanani na safira kumanywa yango yamamubwira ngo sha kubereka ikindi umutakiranutse hari abahungu yavuza abakobwa yavuza abagore yavuze ngo hari abatipe baba mu burumugi barahirya mukandi kanya nibo babahamba kandi kuvuga ngo umuntu umukecuru n'umusaza ahambwe n'abasore kuri iki gihugu cyabonyesha muri hano muri bakunuva aramusomera icyakabi petalo jakozwe n'intuma gatatu murongo wa mbere kumanuka na yohana wali kwenda uko kwenye kalwea wakakuta kiwete kimoja kisipojiweza kinaomba chakula ya wakakuta kiwete kimoja ya kisipojiweza kinaomba chakula ya
si mama uende umeponywa na Yesu si mama ya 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 umeponywa na Yohana aravuga ngo iyi si domaine yanje iyanje no kuvuga ibyo ubwami bw'Imana no gutanga ameza y'umwana ariko iyi amahitaje ni ya Petero mureke duhana n'umwana mwabacuruzi mwe mucuruze tubasengere muze n'ibyacu ni mubirya munakula moto twa tube hano tubwirise muturire indege tugende muri he namamodoka turaza handu heza tutasubira kuribwa n'ibihere cyangwa ngo turare mu ngari z'abana kuko bawe abana bazabanyara habe na ugize wibuke pasi wigeze wende kugereje abanyamavuta ni mubaraza handu heza baba hezima uza handu ndiko nda abayishuye suru rusenge nabandi aho nagiye kubwiriza sakene nababwirije ndangize ndababwira ati ngiye gukora kandi kazi kandi ndangize aba barantwa bangaburire ko niko kure none reka mbabaze kugendera mu ndege ni bibi nicyaha ariko gashamba yaravuze ngo ibyisi ngo tubyitaze none umuntu ubu yoba kiva mu bibogoboga kagenda namaguru agahuruka gitaramo kifunze kito gakokura bikaba kera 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 kyanya cyagenu bene witwe nuwana bayikika yabo bandu yigiri mu bwato yigiri mu bwato yigiri mu bwato vula igatonya banakize mushekera bamudeta hayivule gashaga nuwashasha nuwa bandu bari muri dimasiyo hasi baramavuga ngo matayi muni wo wa mbere gusoba ifaranga reka mbabaze indege naje muni wohirije mbabwira nikindi insubizayo ni wowe wiriha umuriro watsibu kibuvira waruhari reka ngubwire nigeze gusaba umwanya wo kuja gasenga barambwira ngo haupate mulamo ariko igihe ngo kigere barampamagara barishu reka ngubwire timuzi ko twataramiye hano tukaza twinjira inzu nindi ubu nda mwanya wo kwinjira inzu nindi naha nga twarangiza imodoka imvubu ziraha ngaha zikama zidutora ntabwo twirase ni igihe cyageze Mungu ni yule yule jana hata leo mile abadiriki yeye ni yule yule Mungu ni yule yule Mungu ni yule yule aya jana hata leo mile abadiriki yeye ni yule yule yafashe migisha yose migisha y'umumana ibumbira muri Yesu iramudua nga ya mahoro dore ni byishimo n'umuntu ugeretse kubundi aho ngo ntakirara mu mazu y'abantu byararangiye